nivuga butumwa rikorerwa kuri cano yitwa Imana Ishimwe Clarisse TV. Umugisha n'amahoro bituruka ku Uwiteka bikomeze kubana namwe. Uhoraho abaho umugisha. Shimwa muremye ijuru n'isi. Kwandikisha ijambo rya kugira ngo ritewe tusagere mu ijuru amahoro. Umwuka wera amfashe gusobanura, afashe bene data gusobanukirwa mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uyu ni umunsi wo gusoza inyigisho yacu yo kubana maso na Kristo. Umutwe w'amagambo cyangwa ijambo ry'Imana twahaye ijambo ryitwa ibitotsi. Umunsi wa mbere n'uwa gatatu turasoza rero uyu munsi wa kabiri ndetse n'uwa gatatu. Uyu munsi n'uwa gatatu wo gusoza iyi nyigisho. Turareba nanone ukuntu kuba maso atari ikintu cyoroshye. Kubana maso na Yesu Kristo ntago ari ikintu cyoroshye, bisaba ibintu bitandukanye. Turasoma ijambo ry'Imana riri mu nkuru z'abami ba kabiri, igitabo cy'abami cya kabiri, ibice byaho ni bibiri. Turasoma duhereye ku murongo wa 9 tugeze ku murongo wa 12. Handitswe gutya ngo guhera ku murongo waho wa 9, bageze hakurya Eliya abwira Elisa ati, nsaba icyo ushaka cyose ndakigukorera ntaratandukanywa nawe. Elisa aramusubiza ati, ndakwinginze ndaga imigabane ibiri y'umwuka wawe. Eliya aramusubiza ati, uransaba ikiruhije cyane, icyakora numbona nkigukurwaho birakubera bityo, ariko nutambona siko biri bube. Bakigenda baganira haboneka igare ry'umuriro n'amafarashi y'umuriro birabatandukanya, nuko Eliya ajyanwa mu ijuru muri serwakira. Elisa bibonye arataka ati, data wabereye Isirayeli amagare n'amafarashi, Imana ishimwe cyane. Ngira ngo mbamenyeshe ko umukoro wo kuba maso ari ikintu gikomeye. Ibitotsi bigira imbaraga nyinshi. Sinzibagirwa ibintu bibiri ku buzima bwanjye. Njya kwibaruka cyangwa kubyara umwana wanjye w'imfura, nagize ingorane cyane. Ariko njya nibuka umuganga kazi warumfashije, nubwo nari mfite ingorane nyinshi, najyaga kumva nkumva agatotsi kanyibye. Iyo agatotsi kamfataga mu masegonda, numvaga inzara n'iki. Bankubita bambwira bati, kirazira, nta muntu usinzira ari kuri uyu murimo, wagira ikibazo gikomeye cyane uramutse utitaye kuri uyu murimo. Imana idufashe. Habaye undi munsi nicaraga ngategereza umutware yari afite akazi kenshi agatahabwije. Umunsi umwe ibitotsi biza kunganza, ndavuga nti reka mbe nirambitse gatoya. Ariko nirambitse gatoya yaraje sinumva, arakingura inzugi zose sinumva, araza nawe araruhuka araryama sinumva. Bigirije mu masaha 10 nza kwibuka ko hari umukoro nari nihaye wo kuba maso kugira ngo nze gukingurira umutware. Nikanze nkugize ikibazo cy'uko hari umuntu wanteye. Kubera iki? Ntago nari nzi umwanya maze nsinziriye, sinari nzi iminota ishize nsinziriye, nibwiraga yuko nsinzira gatoya. Rero nshuti za Yesu, ndagira ngo bamenyeshe ko umuntu uri maso ushaka kuzabona ubugingo buhoraho ahora ari maso ubuzima bwe. Si ugukanura ya maso y'umubiri, ni ukuba maso by'umutima. Aho uri hose n'aho ugenda hose, ibikorwa byawe bya buri munsi, mu baturanyi bawe, aho ukorera akazi kawe ka buri munsi, mu itorero ryawe, ukareba ko ubugingo bwawe rwose buri maso butafashwe mu mutego w'umubi Satani. Imana y'amahoro iduha umugisha tubane maso na Kristo, kuko kubana maso na Kristo nibyo igiciro gikomeye. Ntangira iyi nyigisho narababwiye ngo wabana maso na pastori wawe ukuyoboye yananirwa nawe wananirwa, wabana maso na so wakubyaye yagira ikibazo nawe wakigira,
wabana maso n'inshuti yawe magara wabana maso n'umugore wawe yananirwa nawe ukananirwa umugabo yananirwa nawe ukananirwa ariko iyo wabanye maso na Kristo nibyo by'igiciro gikomeye Kristo ntaruha Kristo ntananirwa muri rimbyuzi umwuka wera yararimbye aravuga ngo ntiyaryama twashira atubereye maso mani shimwe cyane dusomye inkuru hano z'umugabo witwa Eliya n'undi witwa Elisa murazizi uko Imana yahamagaye Eliya ikamuhamagarira umurimo w'ubuhanuzi hanyuma umunsi umwe Elisa na umuhamagara ukamufata akamukurikira kamuhamagara ati ngwino tye gukorera Imana kuko yaramaze kubona ko ari buzasigarana umurimo mu gihe azaba atashye ijambo ry'igiciro gikomeye nuko Eliya yabanye maso n'Imana kugeza igihe Imana yamwishimiye yagendanaga n'Imana intambwe ku ntambwe imujyana mu ijoro adapfuye rero kubana amaso n'Imana ni ibintu by'igiciro gikomeye natwe tuzumva impanda y'umukiza abasinzire mu bituro bazakanguka abariho bazahindurwa tuzasanganira umukiza Yesu zina ry'Imana rihabwa icyubahiro cyane Imana ishimwe torero haleluya Imana ishimwe muri make rero umwuka wari yagendereye Elisa aramwongorera Imana ishimwe umuntu ugendana n'Imana yumva ijwi ry'Imana kandi ntashobora kuryitiranya n'ijwi rye bwite ntashobora kuryitiranya n'ijwi ry'abadayimoni ntashobora kuryitiranya n'ijwi ry'umuntu hoya umuntu ugendana n'Imana amenye uko Imana ivuga Imana yarabwite rero Elisa Eli yaragenda tu aravuga ateriya ntashobora kunsiga nabahone nabigenza nte nakwifatane ariko Imana irambwira itaragenda ndetse naho bagendanaga hose Eliya we agashaka kumusiga agashaka kugenda ko yumvaga namubwira ko ari bugenda ari bucika intege ariko Eliya ijuru ryari ryakingutse abizi neza ko ari butahi muhero Imana ishimwe cyane aravuga ati ntago mbibwira Elisa atagira ikibazo Elisa nawe arati ndakomeka Imana yabimbwiye aramwomeka ho bagiye ahitwa Yeriko habaga abana babahanuza ahitwa Ibeteri ahitwa Igirugari abana babahanuzi ahitwa kuri Yorodani abana bahanuza bakamubwira bati shobuje aragukurwa akabwira ati muceceke ndabizi ko ari bunkurwa muranshaka iki nta magambo yanyu nkeneye we yaravuga gateriya turajyana tutajyanye ubwo ndasigara ariko ndasigarana ububasha bwawe Imana ishimwe cyane. Eliya rero abone Elisa yamwometse rwose. Abone Elisa yamugose. Abone Elisa umva bagenzi. Dukwiye kubana n'Imana tukagendana n'Imana intambwe ku ntambwe. Ibi bitubera isomo rikomeye nk'uko Elisa yabanye na Eliya kugeza yamukuriwe haro. Hanyuma Eliya abona biramushobeye. Aravuga ati rero Elisa yabaye maso. Undakora iki koko? Aramubwira ati Elisa ndabibona ko wamenye ko ndi bugenda ariko ngufasha iki ngaho nsaba icyo ushaka kuko kujyana bwo ntago turi bujyane nta wujyana nundi nakoreye imana yanezerewe ndagenda wowe urasigara mu murimo none Elisa ngufasha iki aramubwira ati ndaga imigabane ibiri ntago yatsumwe yarati urandaga ububasha bwawe bwikube kabiri Imana ishimwe cyane Aramubwira ati unsabye ikintu gikomeye cyane. Aramubwira ati umva rero hari ikintu cy'ikizamini ugiye gukora. We numbona ngukuweho kunyomeka wanyomeka numbona ngukuweho ukabona uko ngiye. Ubwo ngubwo iyo migabane ibiri urabuyirazwe. Bene data n'ubu ndimo mbigisha ndimo kurora muri kamera nabyo byangoye. Gukanura amaso y'umubiri nabyo ni ikintu kiba gikomeye. Uyu muhungu cyangwa uyu musore cyangwa uyu mugabo Elisa kuba yaragombaga kureba Bibiliya yatubwiye ngo Eliya yatwawe n'amagare y'umuriro yakumuriro mwibaze kugira ngo Elisa akanurire mu muriro abona ari amafarasha abona ari amagare byaje gutwara Eliya
yagize umukoro ukomeye cyane umutima we wari maso ubwonko bwe bwari maso amaso ye y'umwuka n'umubiri byari maso kuko nta muntu wari bubona ayo magare n'amafarashi n'amaso y'umubiri ntibishoboka yari maso mu mwuka yari maso no mu mubiri ndagira ngo mbabwire ngo abantu tuzabasha kunesha uru rugamba rwo mu minsi y'imperuka rukomeye rutya bene data iki ni igihe mu buryo bw'umwuka kigicuko nge numva ibiganiro bitandukanye bigira amazina atandukanye hari kitwa special night iri nijoro ridasanzwe umurakora uzarokora mu bugingo akakomeza kugira ubugingo buhoraho ndagira ngo mbamenyeshe yuko azaba yabaye maso cyane tube maso rero tube maso nk'uko Elisa yabaye maso ako kanya agiye kubona amagare n'amafarashi biramanutse by'umuriro bigurukanye Eliya hanyuma ibyo byamubyariye gusigarana umwitero we uko yabukenyeraga ageze kuri Yorodani akubita mu mazi aratandukana asigarana imigabane n'ukuvuga abamuroraga bose bari bitegeye bati Yorodani yarayambuka ati ko yayambukanye na Eliya Eliya nubasha bwe twari tuza afite uyu mwana ubu ntagize ikibazo ariko yafashe umwitero wo kubita mu mazi amazi aratandukana bahita bavuga bati kiye muzi ko wa muntu afite ububasha burutu bwa Eliya dusoze tuvuga tuti uzatsindura urugamba rw'ibitotsi biremereye amaso mu buryo bw'ubugingo n'uzabana amaso na Yesu uzatsindura urugamba n'umuntu uzaba amaso Imana ishimwe cyane kugira ngo rero ube maso ntago bipfa kwizana umva tega matwi uzatega amatwi ijwi ry'Imana ikimana izakubwira nk'uko Eliya yaganirizaga Elisa uzatega amatwi ikimana ikubwira uzakurikira Imana uzagera n'Imana intambwe ku ntambwe aho buri hose waburyamye wabukora wabugenda kugira ngo Imana ibane nawe iteka ryose kandi uzaba amaso nk'uko ijambo ry'Imana byabitubwiye Imana y'amahoro ibaho umugisha rwose reka dusenge Uwiteka uri mu ijuru nawe urabibona ko isi turimo gucamo iragoye cyane hari ibintu bitugose bitandukanye ariko twiringiye ko uri Imana data uri umubyeyi utuba hafi shoboza umuntu wese wumvise ubutumwa bwiza kubana amaso nawe kugira ngo tuzageze ku ntego umurimo wawe ndetse tuzagere mu bwami bwawe amahoro ku bwa Yesu Kristo myambaje nize